The Zoom TV 24. We refuse to remove defensive measures. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko kuva abarwanyi ba FCM 23 batangira kugenzura ibice bihana imbibi n'u Rwanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, u Rwanda ngo rwizeye umutekano warwo ugereranyije n'uko byari bimeze mbere, ndetse ashimangira ko ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafata ingabo z'u Rwanda bibogamye, ariko ngo bidateze kurubuza gufata ingamba zo kurinda umutekano warwo. Muri iki kiganiro Perezida Paul Kagame yagiranye na Jeune Afrique kibanze ku zindi ngingo zirimo umubano umuhungu wa Juvenal Habyarimana afitanye n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yanagarutse kuri kandidatire ya Louise Mushikiwabo ku buyobozi bw'umuryango w'ibihugu bikoresha Igifaransa, ndetse n'icyemezo u Rwanda ruherutse gutangaza cy'uko rushobora gukura ingabo zarwo mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique. Bijya gutangira, umunyamakuru wa Jeune Afrique yatangiye abaza perezida ati: hashize igihe u Rwanda rufatirwa ibihano, hari igitutu ndetse n'abantu benshi bararunenga kubera politike yarwo mu karere. Ntabwo mubona ko rwaba rugenda rushyirwa inyuma mu bijyanye na diplomasi mpuzamahanga? Mbere yo kugaruka ku gisubizo cyanyu no gukosora uko mubona ibintu, reka mbanze subiremo ibyo nkunda kuvuga kenshi mbwira abashaka kumva. Amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo yatewe n'u Rwanda. U Rwanda rufite aho ruhuriye n'ibyo bibazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyane cyane ku bibazo bimaze igihe bitarakemutse byatewe n'abakoze jenoside babarizwa mu mutwe wa FDLR. Iki kibazo kimaze imyaka irenga 30 kizwi, ariko nta buryo buhamye bwo kugikemura. Kunanirwa kw'ingabo z'umuryango w'abibumbye ziri mu butumwa muri Kongo, ubutumwa buhenze mu mateka ya Loni bwagizwemo uruhare n'ibihumbi by'abakozi mu binyacumi by'imyaka myinshi ishize, icyo ni ikimenyetso gifatika. FDLR ni umutwe uteye ikibazo ku Rwanda kuko ukorera mu gihugu cy'igituranyi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi uhabwa ubufasha na guverinoma y'icyo gihugu. Ntabwo ari ikibazo gusa ku Rwanda, ahubwo no ku bandi baturanyi. Icyo turi gukora ni ukwirinda, hanyuma ibihano n'ibikangisho wahoze uvuga bishyirwa ku nzirakarengane bigahimbaza abagizi ba nabi. Ibihano n'ibikangisho byo muri ubwo buryo ni igitutsi mu maso y'igihugu cyacu. Gushyira ibihano ku Rwanda biroroshye kurusha gushaka igisubizo cy'aya makimbirane. None tariki ya 2 Werurwe ubuyobozi bwa Trump bwashyiriyeho ibihano gisirikare cy'u Rwanda hamwe n'abasirikare bakuru 4 ku ruhande rw'ingabo mu gushyigikira M23, mu gihe bwanasabye ko ingabo z'u Rwanda zihutira guhita ziva mu burasirazuba bwa Kongo. Mwiteguye kubikurikiza? Nanone tugomba kubanza kumva ibyo turi kuvuga. M23 ntabwo ari umutwe ukomoka mu Rwanda, ahubwo ni umutwe wo muri Kongo witwa AFCM 23, aho n'uwahoze ari perezida w'iki gihugu Joseph Kabila akorana nawo. Ikibazo uyu mutwe uteye ni ikibazo cya politike y'imbere aho muri Kongo, ndetse ni naho kigomba kubonerwa umuti wa politike imbere muri icyo gihugu. Hanyuma rero ku kibazo cyawe, ntabwo ushobora kwitega ko uruhande rumwe, aha ndavuga u Rwanda, gushyira mu bikorwa ibiteganywa n'amasezerano ya Washington yashyizwe mu mukono ku ya 4 Ukuboza, mu gihe urundi ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rwo rwubahiriza igice cyayo cyangwa se ntihagire n'icyo rwubahiriza. Uruhande rw'Abanyamerika rwaduhurije hamwe rugomba guharanira ko ibihugu byombi, kuvuga u Rwanda na Kongo, bigenda mu cyerekezo gikwiriye. Ntabwo bigomba gusa naho ruri gushyira igitutu ku ruhande rumwe, urundi ruhande rugatwarwa mu bundi buryo ku mpamvu nashaka kuvuga hano. None ifatwa rya Uvira bikozwe na M23 ku itariki ya 10 Ukuboza, iminsi 6 ya nyuma y'isinywa ry'amasezerano y'amahoro ya Washington, byagaragajwe n'ubuyobozi bwa Trump nk'icyaha, kandi biba inzira iganisha ku bihano. Ibi byiyumviro bya Amerika urabyumva? Oya, ibyo ni ibyiyumviro bibogamye. Barashaka ko abantu bumva ko hari isano hagati y'ifatwa rya Uvira n'amasezerano ya Washington, kuko ifatwa rya Uvira
bwari uburyo bwo kudakurikiza amasezerano. Ibyo ntabwo ari ukuri na busa. Imirwano yari imaze ibyumweru iri kuba, yaba muri Uvira cyangwa se hanze yayo. Ku ruhande rwa Amerika rwari rwarahawe amakuru y'uko ibintu biri guhinduka. N'iyo amasezerano adasinywa, ifatwa rya Uvira ryarigaragazaga. Ni ibintu byagombaga kuba. Impande zose zirebwa n'aya masezerano Washington zari zibizi. None kuva ku ya 22 Mutarama, ambasaderi w'u Rwanda i Washington yavuze ko u Rwanda rukorana na M23 mu bijyanye n'umutekano, aho abantu bose babisobanuye ko ari ukwemera ko ingamba zanyu z'ubwirinzi zisobanuye ko ingabo z'u Rwanda nta kabuza ziri mu burasirazuba bwa Kongo. Wemeranya n'ubwo buryo abantu babisobanuye? Ibyo birumvikana. Ariko se ingamba z'ubwirinzi zishatse gusobanura iki? Zisobanuye ko ari ukurinda ubutaka bwacu hamwe n'imbibi zacu ku buryo nta watugirira nabi. Bisobanuye ko kandi hari uburyo bwinshi burimo gukoresha ibikoresho byacu bya gisirikare, kohereza ingabo zacu ndetse n'ibindi. Muri make ntabwo mbona ikintu kitumvikana. Niba kurinda imbibi zacu bisaba ko umwanzi aguma mu mirometero 5, 10 cyangwa 20 cyangwa kure yabyo, ibyo ni ingamba z'ubwirinzi. Hanyuma rero reka tureke gukomeza kureba ibyo bintu mu buryo bumwe. Kuki tuvuga u Rwanda gusa mu gihe ruhanganye na guverinoma iri gukorana na FDLR? Hanyuma ntihagire icyo tuyivugaho. Ntutekereze ko nzakuraho ingamba zanjye z'ubwirinzi mu gihe utari gukuraho ibibangamiye igihugu cyanjye. Igihe mwasinyaga amasezerano ya Washington, hari amafoto yagiye mu bitangazamakuru agaragaza ko we na Tshisekedi rwose byagaragaraga ko umubano wanyu utameze neza. Njyewe ntabwo nigeze mbibona. Reba aya mashusho, reba aya mafoto. Rwose aya mafoto arabigaragaza neza. Ntabwo mwari mwishimye, na Perezida Tshisekedi ntabwo yari yishimye. Hano ndi kubona nta muntu koko wari wishimye muri iyi foto. Nanjye niko bigaragara. None uratekereza ko hari umunsi uzongera kuza we na Tshisekedi mu kumvikana mukavuga rumwe? But I have no problem waiting until that happens or until we conclude that it won't happen. I'm comfortable with the status quo. Urugendo ruheruka Kinshasa rwa Jean-Luc Habyarimana, umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda, umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwanyu, rwanenzwe na guverinoma yanyu. Kubera iki? Niba umuhungu wa Habyarimana atangiye kungukira mu bufasha bwa Tshisekedi, ubufasha bwa Kongo n'umutungo wayo wose, ni gute yaba umuntu udakwiriye kwibazwaho? Tshisekedi ari kugerageza kumukoresha mu icengezamatwara ryo gufasha FDLR no kubaka abantu bayishyigikiye mu Bufaransa, aho uyu muntu atuye hamwe n'abandi. Kuki ibyo byarenzwe ingohe none? None Perezida, kuva umujyi wa Goma wafatwa muri Mutarama 2025, M23 yakunze gushinjwa guhonyora uburenganzira bwa muntu, igashaka abantu bayiyungaho ku ngufu. Utekereza ko uyu mutwe ufite ubushobozi bwo kuyobora neza gace ugenzura kurusha guverinoma ya Kongo? Ibi birego nabyumva mu gihe ibintu byari bimeze neza muri Goma mbere y'uko M23 ihagera. Ikindi kandi biteye amatsiko, ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu ntabwo byakundaga kuvugwa muri icyo gihe. Ukuri nuko ibintu bimeze neza kurusha mbere. Buri wese afite uko abyumva, gusa ibintu ni byiza i Goma, ni na byiza i Bukavu. None ubona ko imipaka yawe itekanye ubu kuva AFC M23 yahagera? Nta gushidikanya rwose. Abantu babyemera cyangwa batabyemera, mu bijyanye n'umutekano ni ibintu byigaragaza. Muri make imipaka yacu ihana imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iratekanye.
none mu gihe gishize intambara yo mu burasirazuba yari iyo ku butaka, ubu ibintu biri guhinduka, ho hatangiye gukoreshwa drone ku mpande zombi, FARDC na M23. Ibi bintu ntabwo biguteye impungenge? Oya, ikinteye impungenge cyane ni uko amakimbirane yakomeza. Ikindeba kandi kitureba twese ni uburyo bwo kurangiza aya makimbirane, naho iby'intwaro biranashoboka ko n'izirenze drone zishobora kuzamo. Ese mu gihe amahoro agarutse, utekereza ko ari nde ukwiriye kuyobora ibice bigenzurwa na M23? Ntabwo mbizi, nta nubwo mbyitaho cyane, ntabwo bindeba. Icyo shaka ni uko uwahayobora wese atadutera ikibazo, tukabana mu mahoro, nta kindi. Ikiriho ni uko ibice bigenzurwa na M23 bitakirangwamo ikintu kitubangamiye, kandi mu buryo bumwe ibyo nibyo bidukwiriye. Ariko ndabizi ko atari ryo herezo, haracyari byinshi byo gukorwa, yaba mu burasirazuba no muri Kongo yose, kugira ngo ntihagire n'umwe uba uteye ikibazo umuturanyi we, by'umwihariko u Rwanda. Niyo mpamvu tutazigera tudohoka ku bijyanye n'umutekano wacu, icyo byasaba cyose. None kuba Joseph Kabila yaragaragaye i Goma, byaba bivuze ko mwabyemeye kandi ko mumushyigikiye? Abashaka bose kugira uruhare mu rugamba rwo gutuma Kongo itekana bahawe rugari. Kabila yakoze amahitamo ye, ikibazo cye urakizi. Guverinoma ya Kongo iri kumukurikirana, yakatiwe igihano cy'urupfu, imitungo ye yarafatiriwe, kandi arifuza guhangana n'iki kibazo ari mu gihugu cye. Sinumva impamvu rero namwima inzira, ntabwo byaba bisobanutse. None iterambere ry'u Rwanda rishingiye ku isura nziza rufite mu bijyanye n'ubukungu n'imiyoborere. Ntabwo mubona ko ibihano bya Amerika n'Uburayi bishobora kurangiza cyangwa se no kwangiza iyi sura? Ntabwo isura nziza ishingiye ku ngingo zibogamye, ahubwo ishingiye ku kuri. Niki nakora kugira ngo sigasire isura nziza yanjye? Ese ngomba guhagarara nkarebera mu gihe hari ibintu biri kwangiza iby'isura yanjye yubakiyeho? Icyo gihe uratekereza ko naba ndi kurinda iyo sura? Ese nkwiriye guhitamo kurinda isura yanjye nanga kurwanya ibyo byatumye dushyirirwaho ibihano ndetse nkihanganira iryo terabwoba? Amahitamo aragoye ariko arasobanutse. None Perezida, ntabwo ufite impungenge ko ibi bihano bizongerwa nk'uko byasabwe na guverinoma ya Kongo, bikagera ku bigo by'ubucuruzi by'u Rwanda bifitanye isano na leta cyangwa se ishyaka riri ku butegetsi nka Crystal Ventures? Ntabwo mbizi. Guverinoma ya Kongo niyo mvano y'ibibazo byose turi kuvuga, ariko abahitamo gushyiraho ibihano babishyiraho bashingiye ku mpamvu zabo no ku nyungu zabo. Gushyiraho ibihano ntabwo bivuze ko biboneye, babigushyiriraho kuko udahuje inyungu zabo babishyiriraho. Ikintu kimwe kitagibwaho impaka ni iki: ntuzategereze ko nzasaba imbabazi cyangwa se nzemera ibihano bibogamye byashyizweho hashingiwe ku mpamvu ntumva. None ko u Rwanda rushobora guhagarikirwa inkunga mpuzamahanga, twahuye n'imbogamizi nyinshi. U Rwanda cyari igihugu gisa naho kitariho, uyu munsi ni igihugu kiriho. Twarokotse iby'ikindi gihugu kitabasha kurokoka. Perezida, hari gahunda y'ubuhuza bugizwemo uruhare na Afurika imaze ibinyacumi by'imyaka ikorwa, ariko nta na rimwe yatanze umusaruro mu gukemura amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo. Ni iki gituma umugabane wa Afurika ubura ubushobozi bwo gukemura iki kibazo? Ntabwo mbizi. Hari ibintu byinshi Afurika ihura nabyo inanirwa gukemura, harimo n'icyo. Ibibazo byacu byinshi nitwe twabyiteye, kandi nubwo twaba dufite ubushobozi bwo kubikemura ntabwo tubizi cyangwa se tubikora nabi. None intego yanyu ni ukuba igicumbi cy'ahantu hatunganyirizwa amabuye y'agaciro aturuka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko ababibashinja bakunda kubivuga. U Rwanda rwamaze kuba igicumbi cy'ibintu byinshi, harimo n'igicumbi mu bukungu. Kuki kuba igicumbi ku bijyanye n'amabuye y'agaciro byaba ikibazo?
ni gute ibi biba ikirego? Tubwirwa ko turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera ko dushakayo amabuye y'agaciro, ariko ku rundi ruhande natwe dufite amabuye y'agaciro mu butaka bwacu mu Rwanda. Ku rundi ruhande yego twahaye ikaze amabuye y'agaciro aturuka mu mahanga. Amabuye y'agaciro aturuka muri Kongo nayo anyura mu Rwanda mbere yo koherezwa i Dubai, mu Bufaransa, mu Bubiligi, Hong Kong ndetse n'ahandi. None kuki u Rwanda ari rwo rutonganywa rwonyine rukavugwa? Tugira uruhare mu kugaragaza inkomoko y'ayo mabuye y'agaciro. Dushobora kugaragaza buri kimwe cyanyuze hano n'icyahasigaye, twakwerekana n'inyandiko zibigaragaza. Gusa ikigaragara bahitamo gukomeza gukwirakwiza ibyo birego. Evariste Ndayishimiye, perezida w'u Burundi, yatorewe kuyobora umuryango w'Afurika yunze ubumwe muri Gacyantare muri manda y'umwaka umwe. None ushingiye ku mubano ugoranye mufitanye n'uyu muturanyi, ese iki ni ikibazo kuri mwe? Hanyuma ni iki mumwitezeho? Aya ni amakuru meza kuri we, kandi icyo nizeye ni uko azageza Afurika ku bintu byiza, ku gihugu cye no kuri twese. Niba afite ubushake n'ubushobozi ni byiza, niba atari uko biri tuzabyitaho igihe nikigera. Umubano mufitanye n'u Burundi none uteye ute? Mutuze, ntacyo gutangaza. U Rwanda ruvuga ko rwiteguye gukura ingabo zarwo mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique, aho zigira uruhare mu kurwanya umutwe w'ibyihebe bishamikiye ku mutwe wa Islamic State, mu gihe umuryango w'ubumwe bw'i Burayi utaba wemeje inkunga y'amafaranga yo gushyigikira ubu butumwa. Iyo gahunda irakomeje. Twatanze umusanzu wacu muri Mozambique mu myaka hafi 5 ishize ku busabe bw'ubuyobozi bwa Mozambique kugira ngo dufashe mu kugarura umutekano muri Cabo Delgado. Twakoze ibishoboka kandi ibintu byarahindutse ku buryo bugaragara. Ariko ese birumvikana ko tugomba kwishyurira serivisi dutanga? Ese birakwiriye ko twitanga tukigomwa hanyuma tukishyura n'ubwo bwitange? Iyi nkunga ya miliyoni 20 z'amayero itangwa n'u Burayi si impuhwe bagirira u Rwanda, ahubwo ni impuhwe bagirira Mozambique. Twishyura inshuro enye cyangwa 5 ayo mafaranga kugira ngo ingabo zirenga 5,000 zikore akazi kazo hariya, hakiyongeraho n'abapolisi, mu gihe ubushobozi bwacu ari ubw'igihugu gito inshuro 3 ugereranyije n'intara ya Cabo Delgado. Ibigo bikomeye mu bijyanye n'ingufu bikorera muri kariya karere nka Total, Excom Mobile na Eni bigomba gushaka uburyo bwo gutera inkunga gahunda z'umutekano bikeneye. Umutekano ugira ikiguzi nubwo utitabwaho ugereranyije n'ishoramari. Ibi bigo rero hamwe na guverinoma ya Mozambique bigomba kwirengera ikiguzi, cyangwa se guverinoma ya Mozambique ntibishaka umutekano. Ntabwo numva impamvu nahaguma undi munsi. Abanyaburayi bo bafata miliyoni 20 z'amayero ku mwaka nkaho ari menshi, ndetse bakibaza niba u Rwanda ruyakwiriye. Igisubizo cyanjye kiroroshye: uko ibintu bimeze muri iki gihe nta mpamvu yo kuyaduha. Niba nta muntu wishyuye ibigenda muri buriya butumwa kugira ngo burambe, twiteguye gucyura ingabo zacu. Ingabo zanyu ziri mu butumwa muri Loni, muri Centre Africa na Sudani y'Epfo. Mwaba muri guhura n'imbogamizi nk'izi zo muri Mozambique? Oya, ariko aha naho nituramuka tubonye ko kuba duhari bidakenewe, byaba bidakenewe n'igihugu dukoreramo cyangwa se na Loni, tuzagaruka mu rugo umunsi ukurikiyeho. Ni ibintu byoroshye. None mu Gushyingo 2026 hateganyijwe amatora ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa OEF. Mwatanze umukandida wanyu Louise Mushikiwabo, mu gihe Felix Antoine Tshisekedi nawe afite umukandida we Juliana Lumumba. Ese ntabwo bamufite ku mwuka mubi uri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ushobora guhungabanya aya matora? Yego, niko nanjye mbitekereza, ariko ni ngombwa ko hagomba kugira utorwa. Nabonye ko Tshisekedi ari gukoresha imbaraga nyinshi mu gushyigikira umukandida we, kandi ni uburenganzira bwe. Ashobora no gutanga abakandida 2 rwose aramutse abishatse. Ibyo ntacyo byamuhungabanyaho. Ese biracyashoboka ko wowe na Felix Antoine Tshisekedi byazagera igihe mukumvikana?
ahari birashoboka, ahari nanone ntibishoboka. Nta kibazo na kimwe mfite ku kuba ibyo byabaho cyangwa se bitabaho. Ndatuje muri ibi bibazo. Y'icyo kiganiro Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiranye n'ikinyamakuru Jeune Afrique cyari gikubiyemo ibisubizo by'ibibazo kuri politike yo mu karere u Rwanda ruherereyemo ndetse n'ibindi biri kuvugwa ku isi. Iyi ni Zoom TV 24, track and subscribe na comment kandi so subscribe kugira ngo uzajye ubona n'ibindi biganiro n'andi makuru agezweho utasanga ahandi. Ntibibagirwe kana niyo nzogera hitiza kugira ngo video dushyizeho izajye kugeraho mu buryo bwa notification. Twishimiye ko mudukurikira. Bye. Kurikira.